Burundi ni umwanya wo kumva ikinamico Runana. Ngurwo Runana rusobetse imisango y'abasangiye ingendo. Agnes ngo akeneye kumenya gahunda ya Chris yo mu minsi mikuru. Arayishakira iki? Hagati aho duheruka Nyiramariza yamenya ibya Stefano na Mukobwa Jana. Ubu se kwa Stefano byifashe bite? Ni Urunana. Esprit, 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 esprit. Ah, ariko Kiri, urankanze, uri icyana kibi. Uvuye he? Kandi naguhaga morale kugira ngo ukomeze ukore. Nyine urantunguye, sinari niteguye ko uri hafi hano rwose. None se ko mbona utigeze wiruka? None se ko mba nabuze uwo twirukankana? Nafashe umwanzuro, nkora ibyo nshoboye rwose. N'ubundi iyo nzamutse manuka inshuro nk'eshanu nabyo bimbiza icyuya, nta kibazo. None se byagenze bite ko wari usanzwe wikorana kandi ukirukanka ahantu hanini? Nari maze kumenyera kuza tugahura, tukavugana cyane, nkumva nishimye. Ejo rero naraje ndakubura, ndinda nta rwose ntakubonye ngo byibuze nanagusuhuze, numva ncitse intege za siporo pe. Nsigaye nkunda kwiruka nkagera ahantu kure, niyo mpamvu hari igihe uza ntumbone. Urumva rero njya kugaruka witahiye. Byashoboka, kuko iyo nje nkamara iminota 30 rwose ntarakubona mpita nitahira. Niyo mpamvu, nta yindi. None se Kiriya, iminsi mikuru uzayirira inaha cyangwa uzajya kuyisangira n'ababyeyi? Kubera icyo umbajije? Ese ubwo wansubije? Ugiye gushimangira umwe wavuze ngo ikizakubwira Umunyafurika nyawe ngo umubaze ikibazo, aho kugusubiza akakubaza ikindi. Cyane. None se urumva wowe nahita mpfa kugusubiza ntamenye impamvu mbajije ikibazo? Nta kindi kirenze usibye ko numvaga gusa nshaka kuguha impano ya Noheli. Washaka kumpa impano nye? Ko bigutunguye se? Ndabizi ko atari uri mu mwanya mwiza wo kuguha impano, ariko rwose mbifite ku mutima. Niba ntacyo bigutwaye wambwira nkayitegura. Hari umuntu wanga impano se? Yitegure rwose, nzayakirana na yombi. Ikibazo mfite rero ni uko wanze kumbwira niba iminsi mikuru uzayirira inaha ngaha, kugira ngo numve uko izakugeraho. Ubwo se urumva impano ihari iteguye kongeraho aricyo cyaba ikibazo nye? Ese kubyuka unyonyomba nkaho utazi kuvuga, Sitefa? Reka nkwihore, ndakuzi ubwo wabyutse ukicara ku gitanda ntujye mu mirimo, ubwo waramutse. Ni njye waramutse se cyangwa niwe waramutse? Kuhigima se wavuze ko uzi kuvuga ukanavuga cyane? Ururimi rwoshywa n'urundi, Nyiramari. Ah, Ndakomeza nkwirinde, nta ntonganya nshaka muri iki gitondo. Nuko ye, inyangamugayo idakunda intonganya. Nta ntonganya nshaka nyine. Ubu se ndakuyobewe iyo ufite amahane uko uba umeze? Ni hahandi hawe, Sitefa. Ntabwo ugenda utambwiye ku byawe na Mukobwa Jana. Gusa ngenda ntagize nte? Ntugenda utambwiye ibyawe na Mukobwa Jana. Wari uzi ko bitazamenyekana rero? Ibyanjye na Mukobwa Jana se ni ibiki? Kuko ntacyo mpfana n'uwo mugore. Umva, byose ubu nabimenye, ntacyo gihisha, Sitefa. Iby'uko mwaryamanaga mu kazi, iby'uko wamuteye inda ubu akaba agiye kukubyarira impanga, byose mbifite ku murongo. Kandi aratangiye kwemera ibintu by'ibihuha. Ntangira iki? Abo bose bagenda bakwiragiza ibyo bihuha se ninde wambonye muri bo? Ayinya, umva, amakuru nayiherewe na nyir'ubwite ubwe. Nyir'ubwite nde? Mukobwa Jana? Nyir'ubwite Pasikari. Mukobwa Jana se ndamushakaho iki? Hi? Jya kumureba wowe, agiye kubyarira impanga. Ariko ubwo nawe utangiye kujya wizera ibintu kiriya kigabo kigenda kivugavuga, wagira ngo cyarasaze. Adasasa ntafite ibimusaza. Wagize ngo kubyarirwa n'undi mugabo ukandi ukibana n'umugore wawe mu nzu hari uwo bitasaza? Ha! Kandi nyamara nawe utangiye guhinduka. Kera ntiwajyaga wumva amabwire, ariko ndabona utangiye kujya mu kebo kamwe na ba Sorinda na ba Kankwanzi. Ariko amabwire nikuriye kuri nyir'ubwite ni mabwire ki, Sitefa? Eh? Ubu se Pasikare niwe wiyanze ku buryo yishimiye kwirirwa yisebya gutyo? Ariko sinari narabikubwiye mbere yose ko uriya mugabo yataye umutwe, asigaye agenda avuga ibitakarakasi, ibintu biterekeranye? Noneho igicuku watashye wari uvuye kumusurira umugore mu bitaro kuko yataye umutwe di. Ariko ye! Maze Nyiramari. Nyiramariza iki? Nkurikije uko waramutse, ngumye ahangaha byaba bibi. Reka nguhunge nigendere. Kereka nuraho aho ugiye, Sitefa. Naho ubundi byanze bikunze ibi byo simbyihanganira. Ugomba kumbwira uko wateye inda y'izo mpanga za Mukobwa Jana, urabimbwira. Niko se Kareme? Ndakumva. Ko mbona wayisutamye imbere ukorogoshora ukorogoshora, ubu uyu munsi uragakorara? Ndimo kureba uko natekinika rwose, mu kanya abakiriya bakaza yatangiye gukora neza. None se kubura kuzana umutekinisiye wabyigiye, ahubwo urakomeza udondagure gutya, uradondanga imashini ikire koko? None se urumva igihe maze nyikoresha ntaramenya duke twibanze, nanjye nakwikorera koko, Pascal? Cyangwa urimo gutera iguti kuko uyu munsi uje gushesha amasaka menshi sha? Aya se ni ayanjye sha? Ni ayande? Ni umuntu upima hariya mu santero, yampaye ngo nyamuzanire. Uraba uyasize rero, mu kanya nimara kuyitekinika ndahita rwose nguheraho. Aha n'ubundi se ko hafi aha nta handi basya, ndaba nyasize, ndagaruka mu kanya. Gusa nyine sinsange wayateretse ngo usere abandi, ngewe unyihorere karime. Oya, wigira ikibazo yewe, imashini y'igihinda ni wowe mpita mbanza. Ni ukuri ubinkorere. Ariko rero karime, hari akantu nibutse nahoze nshaka kukubaza ariko ndibagirwa. Kerekeranye n'iki? Na système imibereho. Iriya système wowe urayizi, urayisobanukiwe ra? None se hari umunsi batayivugara, haba mu nteko z'abaturage cyangwa mu muganda? Ngaho se nsobanurira mu buryo burambuye: iyo umuntu ayirimo bamuha iki? Iyo utayirimo uhomba iki? Pasika, mbabara rwose, nifitiye ibibazo n'utwana twabyo. Niba hari amakuru udafite kuri gahunda za leta, uzashake Rufonse ubimubaze, niwe mudugudu wa Nyarurimbo. Ariko rero nawe wambwira nk'umuvandimwe. Ese ubundi we hari ibyo umaze wenda kuyikuramo, niba waramaze kwiyandikisha? Ariko Pasika, urashaka kumubwira nabi ukagenda uvuga ngo Karemera ngewe ndi umugome koko? Ko bavuze ko ufite ibibazo kuri système imibereho yegera abaparashushu cyangwa akajya ku kagari, ibyo bibazo rwose umbaza wabibajije Bushombe cyangwa ukabibaza Sedo, karibo bafite ibisubizo byabo. Ese ubwo uwo mushihano w'iki kareme? Iki cyuma cyawe ko nta ruhare rwose nagize mu gupfa kwacyo, urantura umujinya wacyo kubera iki? Reka kunesha umutwe, Pasika. Wambajije iby'amafashi aseye neza cyangwa aseye nabi, kari byo nzobereyemo, Ukareba ko ntagusubiza, ukareka kumbaza ubusa. Urambaza ibya système imibereho, ndi Sedo, ndi mudugudu, ndi parashosho, ndi iki? Busho, Bushamba we! Uriya si Nyiramariza uguhamagara azamura amaboko ra? Busho! Nanjye ndamurabutswe, ariko ni hahandi rero sinabona aho mutwara n'iki gikapu cyawe ufite kingana gutya. Ngize amahirwe, nagushakaga nose. Njye washakaga se cyangwa ni Bushombe? Oya, ni wowe nshaka. Wanshakiraga iki se, Nyiramari? Ndagira ngo ugiye hafi ta. Dore ubu ngiye kwa muganga, nshyiriye mukobwa jana ibintu abaturage bampaye. Ubwo rero niba ari icyo unshakira kitihutirwa, twaza kuvugana mpindukiye. Niba ari uko bimeze, ahubwo Imana irankunda. N'ubundi narinje kukureba ngo unsubize bya bintu naguhaye. Ubonye n'ibindi none ushatse kubyongeranya se? Bisubize yewe, wimbaza amagambo menshi, bisubize. Nyiramari, kurakaye. Nyuma yo kumenya ko iyo nshinzi y'umugore yaje kwishinza kuri Sitefano, akaba ari wowe wayiteye inda, nisubiyeho. Nsubiza akitwa kanjye kose naguhaye ngo umushyire, arakashyirwa nini nose yabinsubize. Ubwo se urumva ibyo ari byo, Nyiramari? Kubera iki? Ntabwo wahita ufata umwanzuro wo kwima umubyeyi mugenzi wawe ubufasha wari waramugeneye. Umubyeyi? Umubyeyi. Noneho ikibabaje ni uko ushaka kubimwe mugendeye ku makuru y'ibihuha udafitiye gihamya. Gihamya ndayifite, Nosiya. None si ibintu nabwiwe na Pasikari ubwe, urumva ari we wajya kwisebereza umugore? Ahubwo se wagira ngo yaba asabye umugore we gusa, ko nawe yaba yisebye. Si uko yegora gusa. Busho, nawe hari icyo nkugaya. Ni gute wagiriye ibanga Stefani iki gihe cyose, kugeza ubwo inda yateye igiye kuvuka koko? Ariko se nkubaze, Nyiramari, ko nabyumvise nanjye bibihuha gutyo, nari kubwira ibintu ntazi koko? Urabeshya, Busho. Stefano ni inshuti yawe y'akadasohoka, nta kuntu barasambanye na mukobwa jana ngo ntubimenye. Ubu nawe utigijije nkana koko, umuntu naho mwaba muri inshuti gute yava kugira ibyo agira n'umugore w'abandi akazakubwira ngo tuvuye kugira gutya? Abagabo se hari icyo muhishanya? Abagore mwebwe murabibwirana? Mbabarira, kubanza munabwirana n'uko mu ngo zanyu bimeze. Mbabarira de, mbabarira. Ibyo ni iby'insoresore ye, iby'insoresore zitaramenya ibyo ziba zirimo. Ubwo mbyemerere. Stefano yatinyuka kumbwira ibintu nk'ibyo kandi azi ko nganira n'umuryango we, nkabika iryo bangara, sinzabikubwire koko? Byihorere, Busha. Niko makane, ngo imashini yacu yagonze moteri, byagenze biti? Nibyo nababwiraga, ikintu cyose gikenera kwitabwaho, ukagikoresha nyuma y'igihe runaka ukareba uko kimeze. N'iyi mashini yanyu sanze amavuta ya moteri yarashizemo kera, habuze gato ngo ifate umuriro. Mana yo mu ijuru we, ngo ngwiki? Ngo amavuta yashizemo? Ntabwo byumvikana, nta nubwo bishoboka. Ye baba, ye baba, ye baba, ye baba, amavuta yashizemo ate? Nta cyumweru kirashira Karemera rwose asabye amavuta. Icyumweru se waba uyakoresha ute? Niyo waba wirirwa usya ukarara usya, ntabwo amavuta yaba ashizemo. Mbo bisobanuye ko Karemera yasabye amavuta, aho kuyakoresha icyo yayasabiye akayagurisha. Akayagurisha se? Ahubwo urumva yarayaguze, ko twamuhaye amafaranga akayakubita ku mufuka? Uzi ko nabyo bishoboka? Oya, kuyaguraho rwose narayaguze, ahubwo ni Ceceka aho ngaho, ceceka, ceceka, ceceka! Kareme, mbabarira winkorogoshora ubwonko, ntunyongerere umujinya, nabigusabye, kuko uwo mfite urahagije. Nakubwiye ko nta jambo ryawe na rimwe nshaka kumva mu matwi yanjye. Hihu! Igisambo gusa cy'umururumba, nta kindi tumva n'imbere ahubwo. Yewe, ndumiwe koko! None se makani? Yego. Ubwo ibyapfuye birasaba iki kugira ngo icyo cyuma cyongere gikore? Birasaba guhambura moteri tukayisubiramo, cyangwa se mwaba mufite amafaranga tukagura ishyashya. Mana yanjye we! Nimunyumvire noneho, amafaranga agura indi moteri koko arava he? Mwuka abyaramo hejuru y'umugabo w'igisambo duha amafaranga, aho kuyakoresha icyo yayasabiye akayacira mu nda ye gusa. Maze aho abera mubi, acunze igihe cy'amafaranga abantu bari barimo bashesha ari benshi, aba aricyo yiciramo imashini yacu. Ubu si ibyo bintu byo gusubiramo moteri byafata igihe kingana iki, makani? Bifata umwanya. Ayiwe! Muhisemo ko njya kuyihambura, nazayibagarura nyuma y'ibyumweru 2. 2 byose? Yego rwose. Ariko mana! N'ubundi ubwizakira nyine amafaranga y'iminsi mikuru nayo yashize. Kareme, Kareme! Karame, babyeyi. Ngo iki? Ntabwo ndi umubyeyi wawe, ibyo ngibyo ujya kubibwira nyirabazungu wakubyaye. Nta n'isoni! Ngewe icyo nshaka kukubwira ni uko akazi wari ufite ahangaha karangiye. Uri kunyumva neza? Iyi mashini yakira itakira, ntabwo uzongera kuba umukozi wa koperative. Ariko ndabona uyu munsi ufite ibyishimo bidasanzwe, habaye iki? Ariko nabura nte kwishima ko ndi mu kiruhuko, nta kazi kampangayikishije, ko mfite amafaranga yo kwinjira mu minsi mikuru nta kibazo mfite, hejuru ya byose nkaba ndi mu biganza byiza by'umusore nikundira? Ese koko wabuzwa n'iki kwishima? Mbwira, atari ukubicira inkeri, ikintu cyambuza kwishima, cyangwa umbwira umuntu ku isi waba undusha kwishima. Uwo se yabaho? Unzaniye iki se muri iki gikapu, Leya? Ariko se aha ko ari iwawe, n'ibihari byose akaba ari ibyawe, wafunguye ukireberamo? My God, iyi mpano se, Leya? Si nziza? Ni iyanjye cyangwa ni uwo uyishyiriye? Maze kukubwira ngo iki, kiri? Simaze kukubwira ngo uhereye kuri jye ukageza ku kintu cyose kiri muri iyi nzu n'ibyawe byose, wabikoresha icyo ushaka cyose? Harimo iki se? Ubwo se ntakikubwira? Nufungura uzakibona, ni agaseke gapfundikiye nyine. Ngiye gufungura nyirebe, ndumva amatsiko yanyishe. Oya, yireka, uzayifungura kuri Noheli, kuko n'ubundi ni iya Noheli, nuko nyigwaye hakiri kare nyine. Kandi ubwo tuzaba ari uduseke tubiri two gupfundura. Ariko Leya, none se uyireka ukazayimpa kuri uwo munsi, ko n'ubundi tuzaba turi kumwe? Ubwo se hagize untanga akayiguha mbere y'uwo munsi, sinaba nsebye nkaba nimero ya kabiri kandi isanzwe ndi nimero yawe ya mbere? Umva, urakoze cyane pe! Gusa nanone urampemukiye kuntegeka kuzayifungura kuri Noheli. Eee, ibyo byo rwose niko bigomba kugenda pe! Uzayifungura ku munsi nagombaga kuzayiguheraho, nubwo bwose natanguranwa. Sha, urakoze pe! Merci, thank you very much, asante sana, wakoze cyane. Mbese mbuze uburyo mbikubwiramo ngo wumve yuko ngushimiye bihagije. Urunana nirwo rutugejeje ku musozo w'aya makuru twe twabateguriye kuri uyu mugoroba. Mwari kumwe nanjye Latifa Umutesi, kwanga bw'ibyuma twari turi kumwe na Davis Mwansalu. Aya makuru yari ahagarariwe na Chansar Abimana.